Hashize igihe kinini rwose, bituma mbona uko mbwira abandi ibyambayeho byose. Wambwiye nanjye. Reka nkubwire. Ndibuka igihe nari nkiri muto ndi mu Budage. Icyo gihe ntibari bemerewe gukorera muri icyo gihugu. Nibyo? Yego, twabyohererezaga abavandimwe bacu bari muri gereza kandi nkabikora mu ibanga. Ese? Uko igihe cyagiye gihita, ibintu byaje kumera neza. Nyuma yaho nimukiye muri Amerika, aho nahuriye n'umugabo wanjye. Oh, mbega inkuru ishimishije! Urakoze. Nzi ko nawe ufite inkuru nyinshi. Ni iki ukunda gushushanya? Reka nkwereke. Aha njye na Karebu twari twagiye gutembera, duhura n'umukobwa. Uwo munsi narishimye.